y'umukobwa ucuranga imiziki bita DJ Brian uzaho byageze DJ Brian nibuke mpundura yena yago iba ndende turagira dute noneho akanakasa mutwe amaherezo zaba yahe bapfi ingu kiganiro cy'amakanzu icyo kiganiro kivamo turavuga ni byinshi ngiye kwashyira ku rutonde izina yago nubwo nabonye yiyama abantu ngo bari veho ntacyo bari twaye niwe wari fashara bitubanga nkuko nyine nakubwiye ngo twese dukora amakosa ntimukigire inama wenda sibyo noneho by'umwihariko ibi byamamare birarongorana abagore babandi abakobwa benshi turabafata hari ibyo tuba dufite mu gikari tuvuga ati si ngombwa kubijyanze hakabaho uburyo bwiza bwo kubimanajinga umuntu wese nicyo ubu niho umuntu atandukaniye n'impyisi sibyo turakora amakosa mu gikari izi nkuta zacu ubu nizo zavuga abo turi ariko the way tubimanajinga nicyo gisobanura ko turi abantu tutari amatungo cyangwa tutari inyamaswa erega buriya hari ikintu mutamenye ese ugira ngo nk'ubwambure bwa yego bwa bwine mamine bwa ntuza bwa dabije ubugiye hanze tukabubona ugira ngo agashyire tugatesha dabije cyangwa yego nawe tuba tuvuga tuzi neza ko ari yego wabishyize hanze iyo turi kureba iyo foto iri naked duhita tubonamo yego imbwa iramutse yagiye hanze ari yego wayishyize hanze abantu bose bazayireba babona ubwambure bwe ntabwo zigera babona uriya mwana w'umukobwa nk'ikibazo bazabona yego nk'imbwa ati dore akagabo kabishyize hanze karamurongoye ukwezi kumwe biratatu umwaka bamaranye none karamuhaze kajugunye bwambure bwa hanze abana nguriye mwana w'umukobwa ajya gucuruza you get me I got you mbere kahana abantu mukora amakosa mwebwe mukiyahura mukiroha mutazi ko mwakoze ibintu ngo abana ngo babakuru bwangu ujye gucuruza ngo muri Nigeria ngo n'ibindi nk'ibyo byose wumvise ko abishyiramo wari ubizi yuko ribu yemerewe guhita imufata igatangira kumukurikirana kuri icyo cyaha cy'ubugizi bwa nabi yamenye uriya mwana w'umukobwa akora ntagitange icyo bita guhishira hariya bahita bashatse bamuhishiramo bamukurikirana icyaha cyo guhishira ikibi bashatse bamukurikirana icyaha cy'ubwinjira cyaha wowe ikiniyeho rero nta muntu wigeze agira icyo atwara brand yayagwa habe n'umwe aba bana b'abakobwa ashaka kugerekeranya ngo barongore barenze umwe ari babiri batatu ubw'ibyo ni he brand yawe utayishe ku ntacyubahiro bari ariko reka mubaze wa mugabo wararusamanye bana b'abakobwa batatu bari ku buriri bumwe bakakubona nk'umugabo cyangwa ni uburimbwa uva ku mugore umujya ku wundi ujya ku wundi abo bana barasohoka bakagusigaho amafaranga wabemerewe ukayabishyura ko batayise cyangwa umugabo ni imbwa mu zindi pe sinongeye kubasuhuza abakunzi ba The Mitsof Show TV mwe tubana umunsi ku munsi mwe mwakoze subscribe muri abantu b'ingenzi kandi muri abagaciro nyine abaricishije irungu ariko ubu ngiye kongera mboneke nongere nsuhuze umuryango mugari wa Muhabura TV ndetse n'umuyobozi wayo ubu turi kumwe aka kanya kuri kamera bwana bwamba bakuru ni amahoro ni amakuru ni meza cyane long time kabisa inshingano zagiye ziba nyinshi wa mugabo we yego ariko ni amahoro ndizera nawe ari amahoro nange nda amahoro ndetse n'umuryango wa Domito n'umuryango wa Muhabura Muhabura tumeze neza tumeze neza ni akazi kenshi ndimo ndaryama gakeya singisura na singisurwa kuba umuntu araza akansura agasanga ndi gutunganya ibiganiro by'abantu bo kuri Muhabura bibuze ntabwo ryarema so ariko ni amahoro muri rusange tumeze neza ibikorwa biragenda ndizera ndashidikanya ko namwe aruko yego natwe turi aho ngaho ariko ngewe umuryango wanjye ni nawe utereranye bati ubu ngiye kuba mboneka foru tayimu ntabwo bazongera kugira irungu rugamba turi mu gihe cy'amatora ubu muri aya matariki kugeza ku itariki cumi n'eshanu z'ukwezi kwa karindwi nibwo tuzarara tumenye n'indi ugomba kongera kutuyobora muri manda y'imyaka itanu ariko turamuzi gusa hari umuntu wanerebeye mbivuze Perezida Kagame yigeze kuvuga ati njya numva hari abavuga ngo ibizaba muri aya matora ngo ubundi bari mu bikiko tuzi ikizavamo hari ikibazo se ndabizi muri burakari ariko bo kuba twavuga ngo turamuzi si uko amatora yabaye cyangwa ataraba ni uko dufite ubahiga mu by'ukuri njyewe ntabwo ndi umunyamakuru aka kanya dore ndi umutumirwa hano ndi umuturage uje gutanga ibitekerezo byanjye ku biri kuvuga no ku makuru runaka ubwo abantu baze kwihanganira kontekisite bari bumbonemo cyangwa buvugemo ibintu ndi gutanga opinion nk'umuturage wanjye nk'umuturage mini runaka so niyo mpamvu ubundi umunyamakuru buriya hariya mbere itamwemerera kuba yakamamaza umutwe wa politiki runaka mu gihe cyo kwamamaza n'ibindi bikorwa nk'ibyo ngibyo ariko akaganira umuturage uje gutanga ibitekerezo byanjye buriya ngiye ndi n'umuyoboke wa FPR Inkotanyi ndamurwana shyaka niyo mpamvu rero mbabwira ati ku gipfunsi
amahitamo aruta ndi kuri iyi sinabonye no gutora kugifunza niki wagereranya kuri iyi campaign iri kuba ni imyaka ishize yego wagiye wabiduhuriza iyi campaign ahantu bitandukaniye cyane harane hari ni hanini yego regardless umugiye cyashize president Kagame yatorwaga ku muza ndengo iri hejuru kuri percentage iri hejuru ariko ubu ngubu ubona ko ari igikorwa cya buri muntu wese umunyambaraga nkiya umunyamafaranga ukiyashaka impamvu nkizemo ngo ukiyashaka n'abatayafite ngeje wundi ndi kujya muri aho habere campaign mu miduha ubwo ni hano Kigali nahuye n'abantu rwose babantu ubona nakita ko bakiri mu kwizahura cyangwa se ubona badafite amafaranga bari kugenda ijoro rwose ukabona ko ari mu buzima buri low class ariko akagira ati it's okay no kuba ngenda zisa nta unangira ngo anige ngo nshikuze aka gatelefone kama tushi mfite ubwabyitso ni ikiguzi nabo nicyo niturire Perezida Kagame rero icyo kumwitura gusa ni ukuzinduka kari guhatsanga kamera kumushyigikiye hari ibintu abantu bakompleyininga ngo muramubyinira amashyi nabonye hari inkomba amashyi ziri wa mugani kuri social media abavuga ngo urubyiruko ngo ruramukomera udakubiye amashyi Perezida Kagame wayakomerane ngo kwishisha namaso mu handi ariko bira makampeni ntabwo barwanda shyaka cyangwa se bayoke baya mashyaka bangana cyo cyumugomba kukimenya kuko nibikorwa ntibingana ishwe ariko Dr. Frank yabibi neza nabo hari kujya arakirwa Philippe Mahimana nawe yerekeza arakirwa n'abayoboke be n'imigabo n'imigambi be bakayumva nuko bimeze ariko bwo ngiye nabwiye ko nica hamwe umuturage amahita maruta yandi ni kugipfunse yego umuntu uzahitamo kugipfunse nazicuza si bintu byigaragara so urumva rero ni ibintu nisaba cyane yego ubwo duherukana ahantu bita ngo la divin quoi bahita atelier divin twatembereye ahantu urugo nafite amafaranga wabonye ahantu heza 1 million per night ni umuntu twari kumwe n'umukire twari kumwe ya spending a that amount of money this amount of money awa n'ubukubitiye umwe mu banyamuryango bamuhabura ati umufana uriya mukobwa agashika ariko wiya niwe niki wabwira abantu ngukunde bwa abantu duhura kuri ya hari za nyamirambo ko nkunda kwigendera n'amaguru mw'abantu mwe ntabwo cyagura utumodoka nyakureka bigeze kuvuga ngo ese ni waba ubona ari nk'umuntu udasanzwe no ndi umuntu udasanzwe na rubanda rwose rwa giseseke iyo ngiyo urumva ari abantu batubona bakajya kuragutira abantu basanzwe iki kintu abwira abantu icyo nababwira ni uko wenda umuntu muba mutabanye sometimes wenda uri no gukora n'ibyo atabasha guhita ajya aho ngaho nawe ngo akore muri ubwo buryo kuko nawe ariko abafite ibyo akora nanjye ntabasha wenda niho dutandukaniye gusa ariko mwumve ko ufite umuntu usanzwe ngewe ni n'umuntu ukunda kwibera mu buzima busanzwe buciriritse bushoboka umuntu wese ashobora kuba yabamo mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko hari abantu babona bakanagutiba kubona bakanagutiba barahari benshi bakunda bagusuhuze njya ntegana tagisi nuko wenda atari kenshi si kenshi ndi kuvuga zino public transport zino modoka rwose bo ntacyakora si kenshi ntabwo nyiherukamo ariko njya nyitega wiherukamo wari ubite ntabwo byorohanye ngiye bayikuryanyamo icyo nakubwiraga mu by'ukuri twageze aho dutaha warakaye mu by'ukuri hari ukuntu winjiramo bikabangamira uwo muri kumwe ukumva ari jene ubwe akumva yakuvugisha uri warakaye urumva hari yumva yakuvugisha ntakuvugisha ubundi yakuvugisha nabwo akavugisha ubundi ameze nk'utari muri comfort zone gusa njyewe ni umuntu usanzwe ariko hari abantu bafata izo kontenti mukora bakazifata nk'aho ari ibintu bimeze nk'abantu bibiyanze by'ubutagomba kumva ntabwo ari abantu benshi bakunda kuvuga kuri geopolitics kuko geopolitics ni amakuru tuvugaho arimwo abantu bo mu nzego zo hejuru arimwo amazina akomeye arimwo amazina utaramenya n'icyo uravugaho numva nko kwifata ukavuga ku mukuru w'igihugu
ntabwo ni ibintu bisaba ngo ubuze icyo ugiye kuvuga ni ibintu bisaba ngo ntuvuge ibyo ubonye byose nuko twirwa tuvuga kuri aba bajene bari exactly bisaba buri genius mu mvugire bisaba ubuze uburyo ukontrola n'uburyo utondeka amagambo y'ibyo ugiye kuvuga cyangwa guhereza abantu ese ibi bintu mvuze ntacyo exactly naho mbeshya abantu naho ngiye kudeforminga niba ari byo umukuru w'igihugu yavuze ugiye kumukotinga wenda n'urugero hari uzo n'amarangamutima ukabavuga ibiterekeranye cyangwa se cyangwa n'izindi nzego n'inzego runaka igihugu Rwanda Burundi ni Uganda n'ibindi bihugu bitandukanye ubwo nigeze kare impamvu nyine bamufata nk'abantu badasanzwe nabi y'ubwabyo bashobora kuyiforoma bashatse babishushanya gutyo wenda nubwo atari cyo bisobanuye cyane ariko ni ka iri politiki isa n'iyihariye dokwa kujya kuvuga ngo umukuru w'igihugu cy'u Burundi ngo byamukemekiye gutyo akagira uburyo ribusobanuriremo abantu n'ibyo controversy ukuntu n'ibiteze ikibazo gikomeye ngo ube wabigira ubwabyo bisaba kwitwareka dasobanuye niyo mpamvu mitekereza nyine ukumva nyine uri kugira amakuru uvuga ku munyacyubahiro kandi umuntu watekereza ko atatinyuka kugira icyo amuvugaho kibe cyiza cyangwa kibi burani naho bigonganye ugasanga ni cyiza gihari anariho nabwo ntiwakimuvugaho kuko ugihutu ngo ndabivuga nyine niyo mpamvu bisaba kwitwararika kuba gukomeye nyine no kwitonda na discipline abantu bumve ko abantu bakora politics n'abantu basanzwe bajye bababona icyo bisaba ni discipline gusa icyo dusabwa discipline ni cyo kintu cyakora tugira cy'umwere kuko se gusuzuma umuntu ugukunda yawe yagusuhuza gukanga kumusuhuza boyanda musuhuza ntabwo nabyanga kugura umupapa ninjye yabicishije wabona gakomeza nkavuga ati yumva yatinye kwitegerezaga mbona nambamagaye we ubwire uriya muntu ni rugamba ndagweze kubera iti ngo nukumugura bisipiti nka nyiri ko twahurira hezi hari hantu ko yagingira n'abandi nyine bazi kuko mutagenda guma mwihishe nabone wowe bisanzuye turagenda ngenge na za nyabugogo n'amaguru rare gusa benshi turakubitana cyane cyane Nyamirambo niko gace mune kugenda n'amaguru Nyamirambo niko gace mune kugenda cyane n'amaguru nanatembera nkongera ngo gacamo ndi muri siporo kuko siporo yanjye nyikora nzenguruka cyane bice bya Nyamirambo urumva niyo ngunganira n'abantu ariko I'm a common person kanzo waririmbye bita Bana Boy yagaragaza imiterere ya common person umuntu usanzwe ushobora kujya mu cyaro ugafasha ababyeyi gusoroma imboga ugasekura ugasunika imodoka niba uyisanze mu gatsata yakwamye I'm a common person rero uyu munsi nagutumiye cyangwa se nifuje ko tuganira ku ngingo zimwe ku bihari ngo ubashe kuba waduha ibitekerezo azi nka rugamba uwe nyine wo ibitekerezo byawe nyine cyane ko abantu yego cyane ko abantu bakwizeye nk'umuhanga mu bintu runaka ariko si umuhanga muri ibyo wogiye kubutanga igitekerezo cyawe nkawe nka rugamba ni inkuru zimaze iminsi zitrendinga n'iz'umunyamakuru mugenzi wacu witwa Nyarwoya Inosa ubwo bantu n'uyu bamenye ku izina rya Yago Pondat yamugereje amazina yiwe uzwi ku izina rya Yago Pondat ni inkuru imaze iminsi icicikana ku mbuga nkoranyambaga yuko yaba yarezwe mu kigo cy'ubugenzacyaha yitabye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ntabwo yitabye yararezwe yego ariko hari burundu abonye mu gitondo bavuga ngo yitabye menya ari ubwo rwaba rwagutwika kukunda kuri showbiz kuko nta fact na showbiz na side y'urwego nimwe irahari nta rwego ruratangaza ko rwamuhamagaye yego yavuzwe ngo rw'igihugu ya ni umukobwa witwa ngo Dabiju si kuri showbiz ndamuzi Dabiju na showbiz niwe ndakwitira cyane ni ibaruwa yandikiye urwego rw'ubugenzi cya RIB iyo baruwa nayo ndayifite rero ego ndayifite sinzi yo twese abanyarwanda ndayifite ndayifite hano sinzi bari natwandikiye aba nayo isubira abanyarwanda yego nta kibazo ego ni inkuru ni ibaruwa ifite umutwe uvuga ngo impamvu gutanga ikirego yego niko umutwe w'inkuru w'inkuru uvuga niba rwa yandikire urwego rw'igihugu rw'ubugenzi cyaha yanditse ngo bwana muyobozi wa RIB mbandikiye mbasaba ko mwamfasha mu kibazo nahuye nacyo njyewe nagamaze nk'uko tuyavuga gusa kese arimo umukobwa witwa ngo Dabiju ufite nimero y'indangamuntu na byo simuka ikomereza soma mwene nabyo numva atari ngombwa utuye mu karere kabu Gesera umurenge wa Nyamata akagari ka Nyamata mu kagari umudugudu rwa Kibirizi yego niho uwo muntu atuye utanga ikirego nyuma yo gutandukana n'uwari umukunzi wanjye Nyarwoya Inosa aka Yago ufite nimero ya telefone sigomba ko tuyivuga nayo nyuma y'igihe tumaranye
kingana n'umwaka n'amezi ane uyu musore ku itariki 28 z'ukwa gatano umva ko ni muri uyu mwaka 2024 nejo bone ni vote yego mu kwa gatano itariki 28 ya hari mu masaha y'umugoroba yarwa inosa yanyandikiye message kuri telefone yanjye ambwira ko ndi beach yego amwite beach yego Uwo aragenda ukuramo utugingo tumwe baza kuza kuba uko ego ndakubabaza nukomeza kumenyera this is my word urongera arongera nyoherereza voice note ndenda mbwira ngo nina mushyira hasi aramena umutwe n'ibindi biri muri message yanyoherereje ibyo byaje biherekejwe n'amagambo byaje biherekejwe n'amafoto yanjye y'ubwambure bwanjye n'ibindi yamfashe mu gihe twari bakundanaga ego tugikundana ariko abifata mu buryo ntazi nigeze nana menye ngo buryo bwo wenda nibwo turibuze kubiganira ariko komeza ndabyego yambwiye ko ninkome ninkora irindi kosa rimwe ndi burware n'ubwambure bwanjye ngira ngo muri face mode nayo twaza kwibukira ego yongeraho ati abana wajyanye Nigeria bose basaze baba basaze byose ngo arabishyira arabizi arabizi nkuko abivuga muri voice nyine abanasobanura ko hari abana ngo curuza hanze ubwo genda arabikurikira cyane muri voice note sinzi niba nayo twaye bakenyero gato bakumva reka ndebe nuko internet hano ngo muri reka nakintu twenye no yigera widukinire Ni voice note nini yinyumvise ari nk'ubwa kangahe nange nyumvise sindi nimo wenda nagira icyo mbivugo cyangwa se ugira icyo ushaka kumbaza aho first of all nyarwaya inosa cyangwa se yago pondat niko babyita cyangwa ko yita ya disappointinze abantu benshi uyu muhungu yego ya disappointinze n'igihugu reka nkoreshe umvugo no bwene tutaraza kumwita umuntu w'igihugu muri rusange nimvuga igihugu mwumve ko ari umwana w'u Rwanda gute yago ni umwana w'u Rwanda witungurwa ukimenya bose sibyo wari witezweho umusaruro mu buryo bumwe cyangwa ubundi nk'umujene ariko uri fame ufite ni mvuga famous ufite izina nyine w'icyamamare icyo twita star buri abantu turabyica buri nta mwicanye w'umustari ubaho ariko umuririmbyi uririmba gospel cyangwa se indirimbo zindi zubaka isana mitima yaba umustari umwicanyi wishe abantu benshi ashobora kumenyekana ariko ntabwo tugomba kumwita umustari kuko star ijambo star nyine ni inyenyeri umuntu ushobora kumurikira abantu ushobora kuba imbande bereho ariko mu bikorwa byiza niyo mpamvu abantu dukunda kubiva ngo ugasanga nk'umuntu ni akora ibintu by'stupidite biraho akaba yakitwa umustari mu buryo mu cyangwa ubundi yego rero impamvu nkubwira ngo disappointinze abantu ndetse n'igihugu nakibonyeraho ntabatekerezaga ko ibintu nk'ibi ngibi yabikorera umuntu mu buryo mu cyangwa ubundi fisi twese ndi umusore nanjye dukundana n'abakobwa sibyo turyamana n'abakobwa sibyo dukora amakosa tunywa amayoga twambura abantu abcd ngo urugero rw'ibyaha dushobora kwisangamo the way of managing izo cases zose mubwiye nizo zishobora kutugira isura rubanda ikeneye kutubonamwo kuruta ya sura iri mu bikari byacu mu bikuta byacu mu masaro yacu uyu mwana w'umukobwa dabijo nawe ni icyamamare
tureke ibyo byaba bana numvise yagavuga ngo ashayika gushyira hanze nibiki nibiki first of all ibintu yago yakoze ntabwo nigeze nifuza kubona ibibazo yago byose yagiye ahura nabyo twatekerezaga yuko ari ka kandi kaba ku muntu ariko ukagwa ahandi bavuga ngo iguye ntabwo buri muntu ayirenzaho ngo aho umugabo guwe yondarenzaho twatse hari cases zagiye ziba kuriyaga mu bihe byashize wibuka amajwi yigeze kujya hanze mu bakahise urayibuka avuga ko ashaka gusambanya abakobwa batatu avuga ko ariyo standard agezeho none ngo ibyo gusambanya umukobwa umwe yabihaze ibiriya twumvaga ko ari aga case gashobora kuba ku musore nkuko nyine nakubwiye ngo twese dukora amakosa ntimukigire inama wenda sibyo noneho by'umwihariko ibi byamamara birarongorana abagore babandi abakobwa benshi turabafata hari ibyo tuba dufite mu gikari tuvuga ati si ngombwa kubijyanze hakaba uburyo bwiza bwo kubimanaginga umuntu wese nicyo ubundi niho umuntu atandukaniye n'impyisi sibyo turakora amakosa mu gikari izi nkuta zacu ubundi nizo zavuga abo turibo ariko the way tubimanaginga nicyo gisobanura ko turi abantu tutari amatungo cyangwa tutari inyamaswa yego rero niba twaramwumvise uriya kesi ya mbere numva binavuga yuko ngo arafite umugore muri diaspora nibyo numva ariko ngiye sindishobora kuri iyo nkuru ngo bindaga kugira ibyo bakora kubana n'ibindi nk'ibyo yego nta mugabo n'umwe udafite depression muri Kigali no mu zindi ntara zigize u Rwanda kubw'ibikorwa twagiye dukora twegisipegitingaga twenega no gukoza imitwe ntoki bikanga ariko uburyo tubimanaginga nicyo kidutandukanye no kuba abantu bashobora gufata nk'ibigoryo ariko ubugambanyi yago ni igiki ku buryo abantu bose abaselebriti mu Rwanda bose bahaguruka bakamugambanira purukwa none niba cyamamare cyonyine niko ugiye kumbwira hariya uba watangiye kuba ikibazo muri rubanda antuka iyo ugiranye ikibazo n'umuntu umwe babiri batatu batanu bakikozamo yago yarabanje agirana ibibazo n'umuntu bita Peter Philipita na Irene Murindahabi ngira ngo urabyibuka bivuga ko chano ye ngo ari ibibazo ngo bari kwiteza n'ibindi nk'ibyo sinzi niba utabyibuka ndabyibuka show business ndayikurikira bro nta kintu wambiye barangije barabunga ariko yago yaravuze ati ni muri inshuti zanjye stile n'umutipi yagaragaje ko ameze nk'umurenzi amase yaravuze ngo ni muri inshuti zanjye agaragara ko ameze nk'ubibereye mu kazi biriya turenzeho turagira ati twese dufite abantu tudahurira muri aka kazi ngo tubyumve kimwe twumva ko nyine ari ibirangiye iriya kesi yaca nivuyeho hazamo ibyo nakubwiraga by'abo bana yavugaga ko ashaka abagore barenze umwe batatu ibyo abantu baramanaginga bararwaza nk'umuntu wari ufite igikundiro muri rubanda ibihumbi birenga magana nabo bingahe bimukurikira bimwubaha nanone turarwaza turagira duti umugabo yeye kugwa ngo dukomeze kugira gute ibyo birarangira hazamwo iby'umukobwa ucuranga imiziki bita DJ Brian uzaho byageze DJ Brian nibuke mpundura ye na yago iba ndende turagira dute noneho akanakasa mutwe amaherezo azaba yahe bapfi ingwa ikiganiro cy'amakanzu icyo kiganiro kivamo turavuga ati ni byinshi ngiye kubashyira ku rutonde niho byatumye mvuga ngo ndagira ngo nzituganire izina yago nubwo nabonye yiyama abantu ngo bariveho ntacyo baritwaye niwe wari fashara bitubanga izina rye uyu mujene yago n'umwe mu bantu sinzi ingengo y'imari bafite ariko n'umwe mu bajene mbona muri uyu murwa bakaba bifite agakofi kabo bakabaye biberaho mu bigwi byabo bakicara bakajya ku mazi niba afite nayo madepresiyo akagira ubava akamara icyumweru arya ku note ze atuje akagaruka ikigali agakomeza akazi cyangwa akajya no mu miziki biraterwa n'icyo twakita hari icyo twita hari imvugo nakoresha sinzi ishobora kubabaza abantu yago sinzi niba yarashyikiriye capacity ubwiwe yananiwe ku managing icyo ni kimwe cya kabiri ntituze kubyitirira depresiyo mugenderaho cyane ngo yiwe umukobwa nta mukobwa watakaza muri iki gihugu ngo umve ku buzima bwa wamutakaza akababara sibyo ariko nk'umujene wiyubatse uramuri kugafata undi none se ngenda guhura urugero rw'umwana w'umukobwa bigaragara ko bakunda kuko nta makuru gihamya dufite ariko bivuga yuko ngo umukobwa niyo mpamvu nabyo umuntu atabitindaho cyangwa ngo bihe agaciro bari bafitanye ngo ubukwe nk'uko bivugwa uzabera muri Kenya yego bamara kuba muri Kenya agakomeza state cyangwa Canada niba hamwe muri aho kuko ngo kuko ayo makuru aturuka mu bahanzi bamwe yakoranaga nabo ibiganiro ngo yaratangiye kubihendura kugira ngo mugende kubashyira muri ubushiti bwanyu ngo ugiye gupfa hafi kukarenga ibyo ntibihagije ntuzihindure ku bantu icyo nari nkubwiye ngo uyu mujene nta wigeze amenyera izina rye niwe wari menyeye kandi bari kabibona ni ubujiji buri hari ukuntu erega ntabwo ibintu uko mubona ibintu byose ntibivuze ngo bariko birireka njye naguhaye urugero rw'abantu bakimbiranye abantu bakakugambanira abantu icumi bari buze kukwanga bose kandi bavuga ngo nta wangona bose n'abari bagiye bagerageje kumusigaraho ngo bamurwaneho bari bo batwebwe no tutari twarigeze tugira icyo dushaka kumuvugaho n'abandi bafite n'amazina ari hejuru yakomeye muri show biz we nagiye singiyeho cyane yarabadisappointinze reba umuntu ufashe umukobwa mwaryamanye
ufasha umukobwa wakuyemo umwenda w'imbere nawo mu manikari nawo manikari mwasangiye umubiri mwasharinze umubiri warangiza ukambwira ukuntu ngura mwica ngo agiye kurwana n'ubwambure bwe ubwambure bwe urabufasha ukinye nabwo urabugaraguye ukinye nabwo urabutobanze urangije urumva buhase ugiye kubujugunya ku karubanda uburi umugabo umugana bo yubaho kuri isi urumva neza ntabwo ubwo wenda baze kwikura kuri yangire yego gusa ibi ngiye kuvuga muri rusange umugabo uri weakness n'imishinga iremereye kwimuragiza byagorana ni umugabo wihorera afata ubwambure bw'igitsina gore akabushyira ku karubanda uko umugore yaguhemukira kose you not allowed to pull out image ye iri naked out uri kunyumva neza erere ya mbere iba ku mugabo nundi muntu muzaganira nushaka kuzanaganira n'umusaza ubundi hari umugani baca ngo fi uri mutore ku mugani ngugucira yego baravuga ngo ubundi uwo mwakinganye inyigamo sibyo nimukingana amabanga sinzi abantu bakuze muze kumva ubwo ari mweruka kera sinzi niba mushiye neza ariko uwo mwakinganye inyigamo inyigamo ubundi ni igikoresho bifashishaga mu busaswa bwa kera cyangwa mu buriri bwa kera ariko bavuga yuko uwo mwakinganye inyigamo ni nk'uwo mwasangiye uburiri bifu mwagira niyo yose niba wemerewe kumwandagaza by'umwihariko kwandagaza umubiri we aha rero niyo yago ari kugaragaza imbaraga nke niba ari no gutuma abantu bamutera ikize bagati yago uyu mukobwa mwarakundanye ufite ayo majwi ayo mafoto yura yafite nubwo umukobwa nawe mu kirego yavuze ngo ntazi igihe yamufashe aho yatubeshye dadiju simbizi ntago nari imari ariko umuntu mwakundanaga yagiye kukwambura ujya muri icyo cyumba mwahururagamo ntazi uko kimeze aragufotora niwe wabimenya fonde se nigira umurabyo noneho mu cyumba kirimo imbere video akayifata ntumenye icyo gihe arabizi nawe ni ingingo yo kwirenga icyo twita amatakira ngo hi ariko yawe yarabizi yabatarabizi ntabwo yaguyemeye kugira ibyikangisho amashusho y'ubwambure yuriya mwana w'umukobwa afite ku karubanda bahangana mu bundi buryo umugabo muzima buriya muhangana mu bwoko guhangana kurya inzara gutuka murafatana yagushyira hasi ukemera ati naneshejwe ariko kwifashisha amagambo wagaragaje weakness zawe icyo ni kimwe ni ingingo eshatu nshaka kuri buze guhuza icya kabiri njye maze iminsi mubona kuri TikTok ndavuga ngo narabamenye ati ningenda muzamenye icyo ubona ko ni nk'umuntu nyine ubona n'ibyo bya depression yemo mubivuga hari nabyo wagira ngo birimo ariko ngiye nkabona hari izindi mbaraga bagira ngo zirimo ziramukoresha aravuga ibintu ukumva harimo guhuzagurika cyangwa kutere ibintu biterekeranye nabo nyine aratatse umuhanzi bita Itayi Iwacu Bruce Melody uyu mugabo ni umu businessman bigaragara rero n'udashaka kubibona aba mu miziki aba mu makonsati abahinduranya umunsi ku wundi yamushyize ngo mu bantu bamwanga ariko baramwanga ngo bamukike ubundi iyo wicaye ukumva ko abantu bakanga wowe niwe nutangira kwicara ukumva ko abantu bakanga wowe nta rugamba nkazanga ndabizi ngo muranyanga njye nkabyegereza umutima ngo njyewe ngo ndabizi ngo muranyanga munyanga mute ni njye ubagokera igisuruse zituma munyanga mba nabaye ikibazo mu bantu the reason why mwebwe muhita mutangira kumuta turakwanga tuguhora iki hari uryo wawe mwebwe mushaka ibibazo ari mwe mwabiteje mukumva ko mufite ibibazo ariko rimwe mwabiteje yago yatatse bagiranye amakimbirane na Irene Philippita avuyeho Bruce Melody avuyeho ubona banira abandi wende ejo bazazaho nabonye n'ibyamamare ngo byaramwimye nabo rero yavuze ngo batagiye mu bitaramo rebi induru yavugije ngo bamwimye ikibanza abitwa ngo Mario Estate ako zavuga uretse kuki yago yajya gusohora indirimbo ari akeriya beef nkubereke ubu ntiyanavuga no gusohora indirimbo hari n'ibindi kandi ngiye gusohora indi ndirimbo ubwo yaba ari strategy hari se ya marketing ikibanza cyarasaguje cyaza kuzaba cyasohokanye indirimbo hari aba barakimuhaye barakimuhaye nyine rusuguru batamu kubita kontrol yagira ngo wenda bisakuze ko kontrol yiwe agiye ku isi cyumva gatabete bitabimwe bimwe muri strategies wa mugabo ngiye kukubwira ikintu kimwe yego ntago turi inshuti cyane turi nabanze cyane ko n'abantu bose bari muri rakese bose ari abaselebrities n'abantu bari muri iyi mihanda ari kandi impamvu ngenda kubwiye ngo ya disappointinze abantu wabonye ko n'abantu mu minsi yashize bamurwanaga ariko batangiye kubona ko bari ni nko hari umwana bita umurizi umwana murizi w'umukijije urutozi arishima agaseka wagenda agahita yongera karero rutaraza ngo rumurye wasubira ugasanga nta rutozi rumuriye ahubwo n'umwana murizi baravuga umwana murizi ntakizwe urutozi kudekizwa urutozi k'umwana murizi ni ugukomeza kumenyekana mu bintu biri aho nyine bigize bira byo guhorana nk'umunyabibazo yego wenda sinzi ni one day niba uzanyumva ariko njye mvuga nkunda kuvuga muri rusange kuko iyi kesi nuko we aza yewe nari afite izina riremereye nuko we aza kukarubanda gutya ariko iri turufu yakoresheje yego afite task yo gushaka uburyo asotinga uti bintu nacika ribu koko iriya baruwa kuko byanga bikunda ribu yarayakiriye buriya busabe kirakirego
kuko ashobora kwisanga mu gategoya na ya sibyo mwifuriza ariko biriya biri mu bigize icyaha harimo iterabwoba bizira biriya twafata nka tragite harimo ibikangisho nibindi nkibyo ndakomera umutwe ndakwica ugiye guhangana n'ubwambure bwawe ku karubanda biriya ni iterabwoba biri mu bigize icyaha hari ingingo ibikurikirana iribu ni ibintu maze iminsi yihanangiza abantu atabantu mwitwaza amashusho y'ubwambure bw'abandi ubwabyo ni icyaha gishyangira ngo ribu yashatse no erega ribu hari ibintu byinshi agiye ibona dukora bakabatana abana b'igihugu reka turwaze ejo nta wamenya ikanga gukubikomeza ngo ariko dukora amakesi menshi cyane twakabaye tubaho suspected rero urabona ko yego kuba arenze ejo ubona ko akabikora n'umwe mu banyamakuru bafite amakuru yego ukiba ari ikibazo bro icya mbere murabyita depression uradiri ntabwo mbyemera ko ari depression yego ameze nk'ukoreshwa n'izindi mbaraga nabonye bamushinja ibimuge si magaza mvuge ngo nk'urumuge sibyo ariko ibintu arimo arakora byatuma buri muntu yibaza kuri ya gopondate nyarwaya byatuma umuntu amwibaza to be honest ndi umuntu utajya nkunda kwibasira umuntu cyangwa ngo nshake kugenda mu bintu by'umuntu njye nagize ubwoba iriya voice rega narayumvise yose narateye bro narakundanye narakunze ndangwa nateye utudobo nanjye naradutewe ariko abana b'abakobwa nubwo atari benshi naba narateriseho uko wanyanga kose kimwe mu bintu ugomba kuba niyo naba mfite ifoto yawe y'ubwambure niyo naba mfite iki gishobora kuguteza ka rubanda nkawe erega buriya hari ikintu mutamenye ejo ugira ngo nk'ubwambure bwa yego bwa bwine mamine bwa nuza bwa dabije ubugiye hanze tukabubona ugira ngo agashyire tugatesha dabije cyangwa yego nawe tuba tuvuga tuzi neza ko ari yego wabishyize hanze iyo turi kureba iyo foto iri naked duhita tubonamo yego imbwa iramutse yagiye hanze ariya wayishyize hanze abantu bose bazayireba babona ubwambure bwe ntabwo zigera babona uriya mwana w'umukobwa nk'ikibazo bazabona yego nk'imbwa ati dore akagabo kabishyize hanze karamurongoye ukwezi kumwe biratatu umwaka bamaranye none karamuhaze kajugunye ubwambure bwe hanze urimo uranyumva ukuntu bahita bayifata abantu kandi koko niko abantu bameze niko reagisi yose abantu zimera ubaha umugore mwakundanye ubaha umugabo mwakundanye mupfa ibintu ushaka izindi strategi ubikoramo kumukangisha ibintu byo kuvuga rero ngo uramugira gutya ngo uramugenza gutya abcd ibyo ni ubugwari buri muntu wese aba akwiriye kwitaho urumva neza ibintu nakubwiraga regardless yuko wenda batanze cyangwa se uriya mwana w'umukobwa yatanze ikirego wabonye ko aribwo ubundi yago nk'urwego ngiye kukwibira ibanga rero buriya nabonye irimo guhubuka kwa yago muri iriya voice harimo guhubuka niyo mpamvu yago nkubwira ngo yanunguye niba nabonye haranavuga ngo abana nguriya mwana w'umukobwa ajya gucuruza you get me? I got you mbereka ahantu abantu mukora amakosa mwebwe mukiyahura mukiroha mutazi ko mwakoze ibintu ngo abana ngo b'abakobwa ngo ujye gucuruza ngo muri Nigeria ngo n'ibindi nk'ibyo byose wumvise ko abishyiramo wari ubizi yuko ribu yemerewe guhita imufata igatangira kumukurikirana kuri icyo cyaha cy'ubugizi bwa nabi yamenye uriya mwana w'umukobwa akora ntagitange icyo bita guhishira hariya bahita bashatse bamuhishiramo bamukurikirana icyaha cyo guhishira ikibi bashatse bamukurikirana icyaha cy'ubwinjira cyaha kuko niba yaragiye akabona ahantu umwana w'umukobwa acururiza abantu ntagire icyo abivugaho yahishira ikibi ntiyatanze amakuru n'ibindi nk'ibyo byose bashobora no kuzakurikirana cyane bagasanga muri abo bana bacuruzwa hariya koko nk'uko abivuga wenda hari n'abo yago nawe yamubwiye ati hari akandi kananze hariya kacuruzi njye ni urugero ngo uhaye ni urugero ngo uhaye nk'uko wumva ni amakuru azi ngo abana ucuruza abana ujyana hariya n'ibindi nk'ibyo byose bivuze iki hari icyaha azi uriya mwana w'umukobwa ashaka kubabaza muri ubwo buryo azi akora yaba umufatanyacyaha egisagitivi rero bishobora kuba wumva wari ubizi none ubivuze yuko nawe wigiriye ikibazo bivuze yuko yakumenyeshe nawe yakubabaje kuki utari warabivuze mbere kandi wararabonye icyaha none ubwo niyo nyine kumva yago nyine niba nta zindi mbaraga ziri kumukoresha nari ndimo mu kanya hari umuntu twari turi kubiganira tugiye ariko se ko yago nta nzira afite yakabaye nta nzira afite kuki nyine ari kwisanga mu madega nk'ayo hari ababyeyi yago yari ari mu mitwe yabo mu nzozi zabo narambonye wavuze ngo yago gukuramo imbuto gukuramo imbuto kuri bya cya kinyobwa mu Rwanda bimeze guhinga ngo gukuramo imbuto ntabwo twabimushinja mu by'ukuri ariko bavuga ko anywa ashobora kuba yaratangiye kunywa ibyo bintu numvise hari n'abakobwa bagiye bakundana ariko bavuze ariko ngo asigaye anywa ibimugi cyane ntabwo ba Brian numvise wegera ngo ahite agabanya ibimugi ari kunywa n'ibyo biri kumutera ibintu nka biriya harimutse ari ibimugi koko byaba bibabaje iriya brandi koko nk'uko nawe byivugiraho ntiyari brandi yo gukenderwaho ni wowe wayikiniyeho rero nta muntu wigeze agira icyo atwara brandi yajyagwa habe n'umwe aba bana b'abakobwa ashaka kugerekeranya ngo barongore barenze umwe ari babiri batatu ubwo ibyo niyo brandi yawe utayishe ku nta cyubahiro bari ariko reka mubaze wa mugabo
wararusamanye bana b'abakobwa batatu bari ku buriri bumwe bakagubana nk'umugabo cyangwa ni uburimbwa uva ku mugore umujya kuwundi ujya kuwundi abo bana barasohoka bakagusigaho amafaranga wabemera ukabishyura ko atari cyangwa umugabo ni imbwa mu zindi pe byigendera rwose nta sidi bago urumva yo yageza wumva umuntu umwe atagwaza ubwo sidi bukiyita simbizi sinzi niba wenda waba ukiyita nya don't think so ariko mu by'ukuri mureke tuvuge ibintu mu mazina yabyo buriya yo impamvu ibintu nk'ibi biza bikaremera nta n'impamvu ariko nta n'impamvu yo kuremera kw'ibi bintu ndi kuvuga impamvu nyine abantu birangira biremereye ni ukuvuga ngo urabona ni ibintu bijemo abantu barenze umwe si byo kandi igihe kirenze kimwe yagonge numva ko aba yarifatiye igihe zira skandali zamubayeho ubuye byashize aba yarakuye mu isomo yabo ni umuntu wari umaze kwigarukira mu kazi ke katangiye kongera kugenda neza abantu bishimiye ati welcome back turakwishimiye kukubona mu interviews hari ababyeyi benshi nzi bababaje bagiye bakora ibiganiro na yago ababyeyi biyubashye we agwe abihuza ni yuko ngo kuva yajya mu muziki niyo nibwo ibintu byatangiye kuba ngo nibwasanga kuva yajya mu muziki rwo yatangiye gusoma kuri ibyo bintu bamushinje simbizi ariko ni nabwo twatangiye nawe kumubonaho imyitwarire idutungura tutega expectingaga kuri we ariko ziko yago yari kuri kalibure yo guhostinga minister wari ubizi yatumiraga minister akamuhostinga bakaganira gusa bizapfa kongera korwa yamushyira hanze nawe yaza kumutungura yanyirira ahantu akamufotora se akavuga tuma nangira ngo nshyire hanze bamwita bagutesereba umuntu utagitari siriburo iyo watakaje ubusiriye bwawe uzamenye ko watangiye gutakaza nayo imayiniti yawe ntabwo yari impamvu ko yatuma atamuhostinga kumuhostinga ariko sugira ngo abaminisitiri bo ntibaba babibona mbese ugira ngo kakajya gutambikamo akantu ngo yadizapoyintinze igihugu ugira ngo nishaka kuvuga iki niba yagwa izina yagwa ryari kuri kalibure yo guhostinga minisitiri mu rwego runaka minisiteri runaka iyo tubona minisitiri yicaye kuri kamera yo kuvuga ikintu tumufata nk'umuntu uri kuvuga ikintu gifite aho gihuriye n'igihugu muri rusange mbese ugira ngo bizapfa kongera birashoboka njyari sinjya ntega abantu iminsi nyuma ya none hari ibindi bihe byiza nyuma y'uno mwijima izuba rirarasa rikongera rikakurasira uwo ari we wese no mato baturutse abantu benshi bagiye bakora amasikandari ariko twe kubigenderaho gusa cyane ngo rizarasa igihe riri kukurasira ryari riri bimeze neza bibya ntagahora gahanze hari n'igihe tuvuga ngo amahirwe ngo ejo ni heza ejo ntihabe heza ntukajye uhukanyije abantu ngo ejo ni heza haba heza ariko mu gihe uri kugira uruhare mu gukomeza kwiyica hari igihe birangira aho heza habuze ibi mbivuze nk'umuntu udashaka gutega umuntu iminsi ko ngese njya ntega abantu iminsi ariko kugenda ari ngombwa kugira ngo bworoshye cyane ubwo niba minisita wigeze kubona baganira akabona ari muri ibi bintu bimeze gutya wenda siwe gusa uhuye n'ibyago reka mbyite ibyago siwe muntu ubebayeho gutya gusa ngo yirira za tirisamu n'ibindi nk'ibyo siwe wenyine we nge nakomeje kuvuga ngo siwe wenyine wagwa muri kese nk'iyi ariko uburyo imanajinga nicyo kintu twakabaye dutindaho mwana nshuti yanjye kuko iyi Kigali ubona mwirimo abahungu benshi bafite amazina akomeye ntaza kuri kamera ngo mvuge tuzimije kamera nakubwira ukifata ku munwa bakomeye nakubwira navugira nk'abantu bakifata ku munwa tisigaho ntibishoboka bakora amabara reka mbyite amabara ariko umuntu ni umuntu wambaye muri kamera yo gukosa ni naho atandukaniye n'ikitwa itungo cyangwa ikindi kintu uburyo amanajinga ibyo wakoze uburyo yikura mu kintu runaka kitasaga neza si byo ari byo bintu biri gusa n'ibigonga yago cyangwa bimunanira bamutera reagisiyo itari nziza bano bana b'abakobwa ati ndaje ati ku mbuga bikaba bigiyeho bigatangira bifata indi sura ariko mu by'ukuri atari rwo rwego byakabaye bijyaho nicyo kibazo cyonyine gihari ntekereza ko kugeza kano kanya nta nubwo ibintu biranarenga umurongo ku rwego rw'uko bitakemuka ariko mu gihe nyir'ubwite yagopo yagonye arwaye inusa yagira ati I'm tired of this njyewe I want to be the one I use it ariko gukomeza kugaragara nk'umuntu uri mu yindi angle njyewe ndi mu bantu bakunda yagwa bakundaga yagwa nubwo ukomeze umukunde mu bitangazamakuru umukunzi wa nyawo kuba hafi mu gihe kibi n'iki mu bitangazamakuru naciyemo aba CEOs banjye barabizi ko nari uri umufana proud y'ibintu uriya mugabo akora ariko amajije ku disappointing cyangwa se akina n'amarangamutima yanjye inshuro zirenze eshatu kandi si mpamya neza arashidikanye ko hari abandi bantu nkanjye badisapoyintinzwe ongera ko wowe uri mu ruganda abari hanze rero wowe buriya kuko wakisesinga ibyo ukora cyangwa wanabikoraho ibiganiro akora wagishutira kuri umuntu buriya umuntu warebye ikiganiro kitaratambuka ku rubuga runaka nawe wagishutinze buriya amarangamutima yanjye aratandukanye
uwafata cyane n'uri wa kiboje kigisohoka mu gihe wowe wiri ugishutinga uri yabonye amaranga umutima we wayaha ubu bizi fata no ba abantu baba bizerera mu muntu yego urugero nyina ari ngwa reba mutreba nkuriye mu papa urugero wambonye hari ukabona uguzo buramufashe nyina kumva twakicara nakumva rutuno yambaze reba guhita bona rugamba mukanya ndi kwiruka nkakunda imatini urugero ngo ha Yesu kudisappointing yo ndayiri hariya finemera kubuzima umuntu bwose arimo nyine hari giye nyine birangira amahitamo ya mugoya akamujyana ahantu runaka ariko genda n'ingwa rugira cyangwa wa mupapa wabonye hariya watinye kuza ngo anya approachinga mvugishe tayari agahita abona nyabugogo ari ngiyewe uri gukora mu mufuka w'umuntu cyangwa nasinze ndi kugenda ngaruye izona nyoye ahita avuga ati gumbi it's nonsense wani najyaga ndisipegita mu buryo mu cyangwa ubundi kuba fame kugira famous kuba icyamamare uri mbuniza abantu Imana imenya ko hari abantu mu nzozi zabo menye ko ari abantu utuye mu bitekerezo byabo menye ko ari abantu motivating abakora ibintu bikagenda neza kubera wowe exactly the way ugomba kunyira ugomba kumva kurimo abantu cyane ko nimo ibiganiro akunda gukora akunda kuvuga ko ibiganiro byiwe ngo ntagakiri irakiriye ngo TV show yayise urusengero nabyo nibyo bintu twavugaga byo kugenda wenda agira ngo akomeze asige izina ryiza mu bantu ariko yabikubaga gutya agakomeza kugaragaza ngo kuri ibyo yarangiza akajya muri iyo abantu bamukurikiraga bigiraga mu biganiro bye babuhokiraga mu biganiro bye bakiriraga mu biganiro bye mukanya turasatira umusozo ndaje ahubira ikintu yagora cyafite amahirwe ntawigeze yamwaka Imana buya niyo ishobora kukwambara ariko Imana iguha icyo twita time yawe rero uyibyariza umusaruro mu bantu nimuzajye muvanga ibintu y'Imana itari gukuramo uko byose birakunda ariko Imana iguha amahirwe rimwe biratatane ikazagira gahubwo ati naguha ubwenge urinenerwa rero ngaho ubu gushaka ubwo kuba kugushaka rero nibiriya byo kwifuza kurara n'abagore barenze umwe byo kwifuza niba ibyo bimugi wabimukabinywa niba wahora mu moyo ukayanywari bro Imana uravuze ngo Imana yamukuye amaboko Imana oya tumva nabi ntabwo nge navuze ngo Imana iracyamufite mu biganza ariko nawe amahitamo ye niyo ari bugiye n'uburyo ibyagenewe ibyo imugenera ari bubitunge muri uburyo mbivuze nk'umuntu ntateka ndaciye mwana wanjye ninge so gucira iteka umuntu yego n'izina rinduta sindatinye kubibabwira oye duhuriye mu Ruganda nge ni kuri geopolitics nuni numufemu afite famous mu muziki naka kazi by the way yakananzemo sibyo ariko igiri hani nyone cyane igiri hani nyone uburemere waba uriho bwose umuntu arahananuka akava ku itaje ya 11 akajya muri munsi ya floor ukava kuri rimwe ukagera ku 11 nta muntu kamara nta n'ubukomere buba kuri iyi si butoroha kugiremwa muntu yego nibubaho ahubwo umenye igihe Imana iguhaye aribyo dukunda kwita amahirwe aribyo dukunda kwita umugisha aribyo dukunda kwita guhirwa n'ibindi nk'ibyo biya rero it's all about time wifata time ngo ukine neyo kuko hari igihe utari bitangaruka cyane iki gikundiro yagize mwabo bagore n'abandi nk'abo bose ntabwo kiba igihe cyiza cyo kugira ngo ukine nabo n'amarangamutima yabo kuko ushobora gukina n'abagore gurukisha ukagushiraho pe ubwo azasigara usigaye muri bo ntavuga amazina tugana ku musozo ibi bintu muri sosiyete nyarwanda byakigisha iki ikintu byigisha ni ukumenya gukoresha igihe neza urugero niba yaragize igihe akora atakaza icyuya cye akagira kuri ruriya rwego nyine erega impamvu uramwana aje ganyutse mwabyabyana batangaje ni uko yari ari mirigi cyane yago yari afite izina riremereye niyo mpamvu ubona buri muntu wese agira ati wayi kukeriye ngo icyo bitanga icyo isomo bitanga rero ni icyo twari tumaze kuvugaho nta gukomera nta kuri haba utavuye ngo usubire ku rwego rwo hasi sibyo nta gukomera nyine kubaho kukiremwa muntu waza ngo bifate nkaho bibaye kamara nkaho gukomeye nyine ubuziraherezo cyangwa utazigera ujya ku rwego rwo kuba umuntu uciriritse mu buryo mu cyangwa buri mu mboni y'abantu isomo bitanga rero ni ukuvuga ngo nimufate amahirwe mufite kano kanya na standard muriho z'ubuzima muzubahe muzisigasire uko mushoboye n'ibinanga urumva bro n'ibinanga n'ibinaba destroyed bibeho utagize mu ruhare rwinshi cyane mu buryo umuryango bundi nibyo ngibyo nibyo mukoresha igihe cyawe neza amahirwe ufitemo yose abe make abe menshi koresha igihe cyawe nkaho kitazagaruka umuntu wadukurikiye kuva dutangiye kugeza dusoze akwiye gukuramo iheso muri iki kiganiro twagiranaga isomo ya mbere yakuramo umwanzi wawe umuntu ugukunda cyane ejo niwe mwanzi wawe cyane umuntu ugukunda cyane inshuti yawe ya cyane imwe iruta izindi uriya niwe uri kuri standard yo kuba umwanzi wawe wa cyane uruta abandi iki kintu mugifate mu kibikantu ukundi bawe mutima uyu muntu ubona ugukunda kuruta abandi bose uyu muntu witsa utubanga uyu muntu wamburira ubusa uko witsamuye niwe muntu wa mbere waguteza ibyago kuruta abandi bantu bose mwamenyenye muri ubu buzima bwo ku isi kuki yagize abanzi benshi cyane b'abakobwa kuko yabahaye amahirwe
mbere bakaba bakunze mbere uko babanze ubwo rerega babanze be babakobwa barabakunze iyo bintu ndinoze natinya kubivuga yagize inshuti nyinshi z'abakobwa niyo mpamvu turi kumubona habanze benshi babakobwa se tu that's the meaning noze bari kuba banze kano kanya baterigeze babakunze barahuriye bari kuba bashaka kumushyira hanze ubwambure n'ibiki batara ubwo bwambure batarubonye yabara bara butanganye mu gihe byashobokaga that's the meaning yago aramutse yisanze muri libo yaba ari ikose yawe yakoze no gukoreshwa n'amaranga mutima mu ijambo rimwe akavuga ibyo atakavuze agashyira no kugarobana ibyo atakabaye hashyira mu kontrola amaranga mutima yanyu niba urakaye wivuga niba wishimye nabwo byaba byiza utavuze ukavuga ibiri ngombwa kandi nabwo biki wasubiramo kandi twaba duhombye ikintu gikomeye ese mubeshye nageze gushyiramo akantu k'igihugu mbona uratangaye uravuga ati igihugu ko atari bya politiki iyo umuntu avuze igihugu n'abanyabantu bamwita mwinzira politics igihugu cyaba gihombye abantu twaba duhombye umuselebriti twaba duhombye ibi biganiro n'ibindi twaba duhombye muri makeya ntabwo natinya kuvuga cyane ko anareka ibiganiro abonye ko abantu benshi babibaza kigaruka baka turamu kigaruka nanjye ndi ruga wakoze ku mwanya wawe sinzi niba ari icyo wabwira abakunzi bacu ikintu nababwira bo reka twenge kunenga nk'impyisi kandi nta nubwo tugira imbaraga zo kumanaginga ibibazo duhura nabyo muri ubu buzima bwacu imbaraga buriya ntiziba zingana yabwo nyuma y'ejo yabukora ibindi bintu byiza cyane yakundana n'abandi bakobwa ntibigeraho bambikana ubusa n'ibindi nka biriya yago ntimumukureho amaboko ngo mwumve ngo niwo kujugunywa ntimunifuze yuko uribu koko birabyayaza kuba guhita ibitwara kuri ayo meza yenda tuzumve inyoroshyo zishobora gusanga hari ibyo yakoze na nyirubwite yabigize mu ruhare njye byaba byiza numva ejo bagongo yabonye nk'insinzi mu by'umwe cyangwa ubundi byaburijwemo ubuzima burakomeje muri make ntimumukureho amaboko ngo duhite twumva ngo nyine yaciye nk'amabere kuko wenda ni icyamamare niwe bigaragaye ku karubanda kuruta abandi ariko hari n'abandi bakora ibi twe kubagenderaho cyane twifuze ko iyo kese yayivamo amahoro kumva ubuzima bugakomeje bwakoze kose nakoze namwe no kudukurikira.